que notre aspiration, c'est d'avoir des bonnes élections, parce que c'est important qu'un pays aille d'une élection à l'autre s'améliorant, parce que c'est ça les attentes, ça fait partie des attentes de la population congolaise. Mais évidemment, dire que... Muri Repubulika iharanira la demokarasi ya Kongo hejo kuwa kabiri nanone Bwana Denis Kadima uyoboye komisiyo y'amatora muri iki gihugu yagiye gushimangira neza ku ingengabihe y'aya matora rusange harimo n'ay'abadepite ubutegetsi bw'inzego z'ibanze n'ay'umukuru w'igihugu yose nta kabuza azakorwa bijyana neza neza n'uko ingengabihe yayo yemejwe ku itariki 26 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka ushize ibyo ngibyo ngo bigatuma noneho n'amatora y'umukuru w'igihugu ategerejwe cyane nayo nta kabuza azaba ku itariki 20 z'ukwezi kwa 12 muri uyu mwaka ati byo nta gisibya azakorwa kuri uwo munsi n'amatora ane akorerwa rimwe ku buryo abatora bahitamo ugomba kuba perezida abajyanama mu turere conseil communal abaguverineri b'intara n'abadepite mu nteko ishinga amategeko ubwabyo uvanyeho n'ibindi byinshi cyane bigarukwaho nk'imbogamizi muri aya matora nabyo nyene ni umukoro wihariye utoroshye ejo kwa kabiri hashize rero intambwe yatewe mu gushyira mu bikorwa koko ingengabihe y'aya matora ni yuko byemejwe ko kuva ku itariki ya 26 y'uku kwezi komisiyo y'amatora itangira kwakira kandidature z'abiyamamaza ku myanya y'abadepite mu nteko ishinga amategeko igikorwa kigomba kurangirana n'itariki ya 15 mu kwezi gutaha ari nabwo noneho hazatangira gutegurwa ibindi bikorwa byo kwakira abiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu ahagana mu mpera z'uku kwezi kwa gatanu gutaha cyangwa mu ntangiriro z'ukwa munani mu gihe intambwe nk'iyo ngiyo rero imaze guterwa mu gushimangira ishyirwa mu bikorwa by'ingenga bihe y'amatora ni nako nanone hagarukwa ku bakandida Peter Tief kuko nyina ari abitangariza ubwabo ko baziyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu bikaba bidasobanura na gato ko bose ariko komisiyo y'amatora izemera kubibahera uburenganzira mu gihe izabitangaza urutonde rwayo rwa nyuma rw'abagomba nyine kwemererwa kwiyamamaza muri abo ngabo bamaze kubyitangariza ubwabo hakaba harimo benshi bamazina akomeye yanasanzwe azwi kandi banarambye cyane muri politiki y'iki gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ariko kandi hakaba n'abandi nabo basa n'abatunguranye cyane bamaze gutangaza ko biteguye nabo guhangana na Perezida Felix Tshisekedi mu mpera z'uyu mwaka muri aya matora ubu ngubu ugarukwaho cyane noneho kurusha abandi ni Madame Hortense Kavuo Maliro n'umugore unafite ubumuga umwanya wa kure yaba yarabarijwemo mu bijyanye n'ubutegetsi no kuba umujyanama mu biro bya Ministeri y'imibereho myiza y'abaturage n'uwo muri Kivu ya ruguru mu gice cy'uburasirazuba bw'iki gihugu akaba ari nawe washinze umuryango wa ISHIP uharanira iterambere no kudaheza abafite ubumuga afatanije n'abaterankunga bo mu Budage yanashinze ishuri ry'icyitegererezo We are the World School ribarizwa mu mujyi wa Beni ryatangiye rigambiriye ahanini uburezi bw'abana bafite ubumuga ndetse n'abagizwe ingaruka n'intambara zihoraho muri ibyo bice n'umugore uvuga ko nawe muri aya matora agomba byanze bikunze kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu agasimbura Tshisekedi ku butegetsi comment est-ce que tu dois toujours lire dans des rapports et des rapports que ton pays est un scandale géologique mais la population reste ati ni gute wakomeza nk'ubwo ngubwo gusoma raporo zihoraho hose ubona neza uburyo abaturage babayeho mu bukene ndetse n'imibabaro ihambaye muri iki gihugu cy'ubutunzi ubundi bukomeye cyane warangiza noneho ukicarira gutyo gusa ukumva ko ntacyo wabikoraho ibyo ngibyo ntabwo bishoboka intambara zose zihora muri iki gihugu zimaze guhitana babarirwa muri za miliyoni n'ubu ngubu ziracyahitana benshi abandi nabo ni impunzi bakuwe mu byabo n'izi ntambara nibyo bibazo byose rero nanjye byasunikiye kugeza ubu mu gufata iki cyemezo cyo kwiyamamaza nkareba uko nagira uruhare rufatika mu kuyobora iki gihugu twese ni ibintu bitureba kandi tubifitiye uburenganzira ntabwo twakomeza kwicara ngo dukomeze kurebera mu gihe hari byinshi ubutegetsi butabasha kugeraho muri iki gihugu n'ibyo bibazo byose nta na kimwe gikemuka yego ndi umugore ariko ibyo ngibyo ntabwo bingira na gato w'intege nke kurusha abandi kandi kuri itegeko nshinga rinabinyemerera nta mpamvu yo kwiheza ntabwo njyewe nje guhangana n'uwari we wese cyangwa se kugwiza abanzi ariko nanone ibyo ntibabyibeshyeho babimenye neza rwose ko muri aya matora y'umukuru w'igihugu nzaba mpari kandi batazaba bahanganye n'umukandida muto iruhande rwabo ibyo byo rwose nta bwoba na buke mbifiteho l'adversaire de grande taille donc je n'ai pas vraiment des craintes par rapport à ça. Uretse uyu mugore ya Madame Hortense Kavuo Maliro nawe uheruka gutangaza ku mugaragaro ko yiteguye kwiyamamariza uwo mwanya wa Perezida wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo muri aya matora hari abandi nabo barangije kubyitangariza ubwabo mu minsi yashize ariko nyine ubwo haracyanategerejwe ko igihe kigera mu mpera z'ukwezi kwa karindwi gutaha cyangwa se nanone ntangiriro z'ukwezi kwa munani komisiyo y'amatora none igatangira kwakira kandidature zabo ikanakora noneho urutonde rwayo rwa nyuma rw'abazabyemererwa
n'amatora kugeza kakanya bigaragazwa ko ashobora kubaho ubufatanye bwa benshi mu ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetse bashobora kwehuriza hamwe kugira ngo babe bagira amajwi menshi bifatika gahurizwa hamwe ku mukandida umwe bakumvikana ko yabasha guhegeka Perezida Félix Tshisekedi nayo warangije ubwe kwemeza ko aziyamamariza nyine manda ya kabiri. Mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka abandi nabo barangije kwemeza ko baziyamamaza barimo Martin Fayulu, Moise Katumbi Chapwe, Augustin Matata Ponyo na Delice Sanga bahuriye Lubumbashi mu biganiro n'inama nyunguranabitekerezo ngo barebe uko bahuriza hamwe ingufu n'imbaraga zatambamira Perezida Tshisekedi ntabashe kwegukana iyo manda ya kabiri muri aya matora azakorwa mu mpera z'uyu mwaka. Gusa nanone kugeza aka kanya hashingiwe ku byumvikanweho muri ibyo biganiro by'i Lubumbashi abo ngabo uko ari bane bari no mu bambere bafite ubunararibonye buhagije n'ijwi rifatika muri politiki y'iki gihugu ntabwo babashije kumvikana ku kuba bose bahurira kuri gahunda imwe yo kwiyamamaza ngo habe hari politiki zihariye zahurizwaho habemeza ko arizo bashinga cyangwa bashyigikira mu gihe bagera ku butegetsi. Ibyo ntabwo babashije kubigeraho nyine kuko buri ruhande rwakomeje kwemeza ko ruziyamamaza nyemeshinga yarwo bwite kimwe n'uko no kuba bahuriza hamwe bagahitamo ubwo ngo mukandida umwe ibyo ngibyo nabyo batabashije kubyumvikanaho. Iruhande rero rwa Perezida Tshisekedi buri wese aziyamamaza ukwe ku iturufu ry'ishyaka rye ariko niyebura muri ibyo biganiro bya Lubumbashi babashije kumvikana neza ku ngingo imwe yuko bagomba gukorera hamwe no kuvuga ijwi rimwe mu gukomeza gusunikira uruhande ruri ku butegetse gukurikiza ingenga bihe y'amatora ndetse no gushyiraho uburyo buzatuma ayo matora nyina akorwa mu mucyo kandi bose bakayagira mu ruhare akanakorwa kandi mu mahoro. Nibyo ngibyo babashije kumvikanaho biranzurwa. Nubwo kugeza aka kanya abo ngabo uko ari bane nta uremera kwihuriza hamwe n'undi muri gahunda imenyerewe cyane mu matora yo muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ntabwo bivugana none n'ubundi ko ku munota wa nyuma bamwe n'ubundi badashobora kuzihuriza hamwe nyuma yo kwiyamamaza buri wese ukwe ku giti cye no kubona benshi bazamushyigikira mu masezerano atandukanye akubiyemo ibyo bemerera bazabatora mu gihe bagera ku butegetsi hanyuma ifirimbi ya nyuma yajya kuvuzwa ngo amatora akorwe bagahita noneho bihuriza hamwe. Ibyo nabyo biramenyerewe kandi birasanzwe muri Kongo ibikorwa kenshi aho amatora n'ubundi atabura gukorwa mwihangana rikomeye muri ubwo buryo rimwe na rimwe rigeza no mu mvururu zitoroshye mu gihugu. Nko mu matora aheruka gukorwa mu 2018 Moise Katumbi na Martin Fayulu bari biyamamarije hamwe babashyira hamwe mu gihe kirekire rwose ariko uko amatora yakomezaga kugenda yegera nabwo birangira batandukanye buri wese akomeza inzira y'ukwe. Binarangira Katumbi nawe wari uri mu bahabwaga amahirwe menshi nawe yangiwe kugaruka mu gihugu nyuma yo gushinjwa gukorana n'abarwanyi b'abacanshuro ngo bari bagambiriye gushoza intambara mu gihugu nyuma y'amatora yayabarizwa makarangira kandi atageze ku butegetsi. Ubu bwo noneho kandidatire ye ntawe izi niyebe zakirwa cyangwa se nanone ngo ntiyakirwe mu gihe abandi batangiye kugaragaza ko inkomoko ye idakwije bisabwa ngo yetwe umunyekongo wuzuye kandi se umubyara yari umuzungu w'umuyahudi wakomokaga mu Bugiriki. Abandi batashobora no kongera kugerekwaho ibihende byaha byatuma tiyamamaza. Gusa uko byagenda kose buri gihe n'ubwumvikane n'ubufatanye biba byagerwaho ku banyapolitiki batandukanye mu guhuriza hamwe ingufu mu matora cyangwa se nanone impande zari zisanzwe zifatanije igihe icyo ari cyo cyose zikaba zakongera gusenyuka. Nuko bisanzwe bigenda muri iki gihugu amatora ataragerwaho nta kiba cyashimangirwa cyangwa se ngo byemezwe ko kitagerwaho ni impinduka zihoraho kugeza ku ifirimbi ya nyuma. Nubwo icyo gihe atabashije gukomeza kugeza ku iherezo ngo yemererwe kwiyamamaza ariko kandi Moise Katumbi politiki ze nazo zirihariye mu bijyanye n'amatora muri iki gihugu kuko n'ubushize nubwo yabibonaga neza ko Tshisekedi ashobora kugera ku butegetsi nyamara yarabanje hagana uruhande rwe akorana nabo igihe kinini agambiriye guhagarika ubufatanye na Joseph Kabila wari wasonekiwe kutiyamamaza ahubwo ashyigikiye uwo yari yahisemo Emmanuel Ramazani Shadari. Ibyo bimaze kugerwaho nanone kandi ntabwo Katumbi nabo yahise yitandukanya nabo akomeza ukwe. Ibyo byose byanatumye Martin Fayulu wakomeje we no kwemeza ko n'ubundi ari we wari watsinze ayo matora yewe hakagira n'ibihugu bitandukanye byo mu burengerazuba bw'isi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubufaransa bemeje koko nabo kumugaragara ko yahugujwe amajwi akaba yari yanikiriye Tshisekedi. Uwo Fayulu ibyo byose Katumbi yabarijwemo yabyise ubugambanyi bukomeye kandi ko nta munyapolitiki n'umwe w'umunyekongo ukwiye kwemeza ko hari ibyo yafatanyamo nawe ngo yibwire ko bizaramba kuko ngo yireba ahubwe akanasenya amasezerano n'abandi uko ashaka n'igihe abishakiye cyangwa se akabagana nyamara agambiriye kubagambanira no gusenya imbaraga bakura mu bufatanye buba bwarabanje kumvikanwaho.
kugeza ubu rero abo ngabo nabo bamaze kugaragaza byeruye ko baziyamamaza bagiye bakora n'imbwirwaruha amezi itandukanye babihamya kimwe na Perezida Tshisekedi ubwe hakabamo n'uwo mugore umwe amaze kubitangaza ufite ubumuga Madame Hortense Kavuo Malero ugarukwaho cyane nawe muri ibi bihe nawe avuga kandi ko yihagazeho bihagije kandi yiyizeye ngo nta n'ikizamubuza na gato guhatana nabo ariko nyina haracyari n'abandi nabo batandukanye kandidatire zabo zishobora gutungurana cyane mu mensi mekiri imbere mu gihe nyuma yo kwakira kandidatire z'abadepute mu mpera z'uku kwezi noneho komisiyo y'amatora izahita itangira kwakira niza biyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu abandi nabo hibazwe ibyabo abafite n'amazina akomeye muri politiki y'iki gihugu barimo ra Joseph Kabila ubwe ari nawe Tshisekedi yasimbuye ku butegetsi yivugiye ko akibifitiye uburenganzira nyine bwo kuba yakwiyamamaza muri aya matora yo mu 2023 cyangwa agahitamo no kutabikora byose ngo biracyashoboka cyane arahamya ko agomba kubanza gukora imibare ye neza akazahitamo ibyo yasanga bimushishikaje cyane kurusha ibindi ku rundi ruhande kandi hari na Augustin Matata Ponyo wahoze ari ministeri w'intebe ku butegetsi bwa Joseph Kabila igihe kinini nawe byari byarabanje kwemezwa ko ari we Kabila yari guhitamo gushyigikira mu matora aheruka ariko ntabwo ariko byagenze ubu nawe yashinze ishyaka rye bwite kubarizwa muri ayo matora nk'umukandida cyangwa agahitamo uruhande rumwe nawe ashyigikira akifatanya na rwo biracyashoboka cyane nawe bose hamwe n'abagera ku 10 bamaze kugaragaza byeruye ko bazaba ari abakandida muri aya matora y'umukuru w'igihugu agomba kuba arimo n'ihatana rikomeye na Perezida Tshisekedi agomba kubarizwamo ahatanira manda ye ya kabiri haranagaruka cyane kandi ku mujinekologe Dr. Denis Mukwege muganga w'abagore wahawe igihembo cyitirirwa Nobel cy'amahoro mu 2018 nawe nyuma y'ubwamamare bwose yageze haba muri iki gihugu cye cya Congo ubwaho n'ahandi mwese bijyana nyine n'icyo gihembo yahawe yatangiye kujya no mu bya politiki cyane ashyigikiwe n'abatari bake mu burengerazuba bw'isi muri ibi bihe yakomeje nawe kugaragaza impungenge nyinshi mu ngengabihe y'aya matora bituma bamwe batangira no kugaragaza ko ashobora kwiyamamaza nawe ariko nanone hakaba abandi bakoranira hafi nawe bemeza ko Dr. Mukwege asanzwe ari impirimbanyi y'uburenganzira bw'abaturage mu byiciro byabo babarizwa mu bitandukanye ngo akabikora neza cyane mu ruhande rwa societe civile ibyo ngo bakaba basanga bihagije kandi ngo muri uwo mwanya n'ubundi byavuga bikaba byumvwa na benshi haba mu gihugu cye ndetse n'ahandi mwese ngo kubarizwa mu bya politiki n'ubutegetsi kuri we ntacyo byamara kindi cyihariye ibyo ngo bigasobanura ko adashobora kwiyamamaza kuko ntacyo byamungura mu kumvikanisha ijwi rye naho kubirebana rero no kuba Kabila wahoze ari umukuru w'igihugu nawe yakwiyamamaza agahangana na Tshisekedi icyanyuma giheruka kugarukwaho kuri iyi ngingo nuko guhera mu mpera z'ibihumbi 2019 n'ubuntu ubuyobozi bw'ishyaka rye PPRD bwagaragaje ko nta kabuza muri uyu mwaka w'ibihumbi 2023 umukandida waryo muri aya matora nta wundi bashobora kumvikanaho n'ubundo tari Joseph Kabila ubwe ni ibintu bongeye no gushimangira vuba hangaha mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka ariko we nk'uko bisanzwe bigenda n'ubundo akaba adakunze kugira ibyavuga ku karuba ntacyo yigeze bitangazaho gifatika kugeza ubu ngubu iri shyaka rye PPRD nta nubwo ryemeye guhurira n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi mu biganiro biheruka kubera Lubumbashi byari bigambiriye ubufatanye muri aya matora ndetse no gutambamira manda ya kabiri ya Tshisekedi ntabwo kandi bemeye no kubarizwa mu ihuriro ry'imitwe ya politiki ikurikiranira hafi ibikorwa byo kubarura no gushyira kuri za listi z'itora abazatora bisa naho Joseph Kabila na PPRD bakomeje n'ubundi kwigumura kuri iyo ngengabihe y'amatora batemerangwa nayo ariko bo byose n'ubundi bakabikora bucece ntacyo batangaje ku mugaragaro kugeza no mukuba mu gihe haburi mensi mike gusa ngo kandidatiyo zabaziyamamaza ku mwanya wa perezida zitangire kwakirwa nabwo ntawe ku ruhande rwabo uratambuka ngo atangaze byeruye ko aziyamamaza kuva rero kuba kandida batamenyerewe cyane muri politiki y'iki gihugu nka Madame Hortense Kavuo Malero uciye ku bandi bose b'ubwamamare n'uburambe bukomeye kugeza kuri Joseph Kabila wahoze ari perezida bose hamwe n'abagera mu 10 barangije kwigaragariza ubwaba kayihayiho ko guhatana na perezida Tshisekedi muri aya matora agomba kuba mu mpera z'uyu mwaka iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27
cyangwa nanone kuri 0788484263. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.